Mvona nshuti yanjye Gatera, hari ibintu ubona bigoye kumara amezi 3 udahembwa, no kuwa kane dore kugiye gutangira. Urabona uyu mubosi azaduhemba? Ngaho mbwira, nawe uri umuntu w'umugabo. Ariko uzi ko ibyo uvuga ari ukuri, atangiye no kunyohereza mu gishanga. Ariko ndajyayo rimwe gusa nimugoroba n'intaha, ndafata mu byo atunze igihwanye n'agaciro nakoreye, noneho nababara anjyane mu buyobozi muri RIB, nawe nzageraho nisobanura. Sha, urabona ibyo umubosi atangiye kugukorera? Utangiye kwambara bote, umanuka ujya mu gishanga, ariko nibyo da, ubwo se urumva utazamuwe mu ntera? Ariko njya abanza mpembe mbere yo kumpindurira akazi, ibyo nakoze birahagije. Ngaho manuka ugende da, genda ujye mu gishanga, mu kanya urahirira ingurube. Urimo uraseka, ingamba zafashwe, ngewe umupango nawupanze. Umupanga? Umupango nawupanze, nzi neza yuko ndafata ibyemezo. Sha, ubu wambaye bote, bakuzamuye mu ntera, ugiye kuba goronome w'igishanga. Ejo nibakohereza mu ngurube. Njyewe? Wowe urimo gucuruza? Yego, ndimo gucuruza. Ndimo gucuruza imboga. Nari nzikeneye, ngwino. Umva ikindi. Nziza cyane, wazibonye na karoti. Ufite imboga nziza. Njyewe mfite imboga nziza cyane cyane, ariko wazibonye, mfite n'intoryi nziza Nziza na karoti kabisa. nziza. Niba ufite umugore, uyu munsi ararya neza byahataye. Nangahe? Ni 1000, no guhenze, ni 1000 cyonyine. 1000 cyose? Yego. Nta kibazo. Yakira, ufate n'agafanta. Hari ikibazo se? Aya yose? Nta kibazo. Aya? Aya nta kibazo. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Ahubwo Gupfunyikira. Nta kibazo rwose. Njyewe abakiriya banjye mbafata neza. Akira, murakoze, murakoze, Imana ibahe umugisha. Ese ntabwo wiga? Ndiga. Ni gute wiga ukabivanga no gucuruza? Impamvu naje gucuruza, nta muntu tubana, mbana na mama twenyine. Naje gucuruza kugira ngo mbone amafaranga yo kujyana mama kwa muganga. Yo, pole, kandi humura, mama azakira. Yego. Ejo uzanzanire imboga, ariko uzamvangiremo n'imbuto, sibyo? Ndazinduka cyane. Yego, murakoze kandi. Nta kibazo. Yego, murakoze, nabashimiye cyane. Mu rugo ni hariya. Noneho ninza ngo usange mu rugo. Nta kibazo. Sawa, murakoze. Sawa, umunsi mwiza. Yego, murakoze. Wabonye sha, wamubonye umwana? Ndeba umwana se, ndeba iki? Ubwo wowe urabona ariko mata, wajya umenya ko uri umusaza. Urabona igihe witegereje uriya mwana ugana kuriya, urimo urarigata iminwa wagira ngo n'ubuki warigataga. Wowe gato nutitonda urimo urakomanga kuri gereza. Ni ibi nakubwiraga, wowe uri uwo kuragira ingurube, nicyo kintu kigukwiye. Bakwambitse bote mu kanya do. Oya, tujya twiyubaha. Ni ngende nziragire, ariko. Nagiye muri bariya bana bangana kuriya. Ni ibigezweho by'iki gihe, mwagiye mugendana n'igihe. Ahubwo wowe uragendana n'igihe kitoroshye kikujyana habi. Kiriya ntabwo ari igihe cyo kugendana nacyo. Igihe bavuga tugendana nacyo ntabwo ari kiriya. Sha, dore ikigezweho, hagezweho abana batoya. Oya, iyo mico wadukanye ni mibi. Reka reka, ibyo bintu ntabwo ari byo. Jya umenya ikigero ugezemo. Ikigero cyo kutabaho neza. Kubaho neza ntabwo ari cyo bivuze, ntabwo ari cyo bivuze. Ntabwo nari nzi ko ari gutyo uteye. Wahoze ungira inama y'ukuntu tugomba kubaho. Ntabwo nari nzi ko ari gutyo uteye, kuri sugar daddy umeze gutyo. Cyunzwe we, cyunzwe yewe yewe yewe. Imana we, yewe. Mama, mama, wiriwe ute mama? Ubwo ubwo pe ntabwo noneho. Ihangane mama wanjye, umeze ute? Ntabwo ariko ntabwo ikintu kiri kumfata umugongo. Ihangane, nanjye nibwo nkiza. Wangutse se, bigenze bite? Ntabwo mbangutse, ubu se ndabangutse? Wangutse ngeze ko njye ngenda. Nacuruje, nahise mbona abakiriya. Wabimaze se? Nabimaze byose, nabonye abakiriya mpita ndemara. Ibyo bintu byose wabicuruje urabimara? Nabicuruje ndabimara. Yoka. Ihangane mama, weguke pe. Wabimaze. Wiriwe uryamye. Mvuga ko nazanye n'amafaranga, nabo twongeye twakize pe. Wabimaze byose? Reba amafaranga nzanye. Amafaranga areze. 7, yewe, dore ngaya, dore, ihangane do. Wabimaze. Ngaya. Ubucuruzi bwawe nuko byawe turebe birandira. Ngaya. Ariko se amafaranga mu kanya ugiye, wa mukobwa we, kuraho ayo ujya kuraruza, ayo ejo uzaranguza umbeshyire aho tujya dushyira ibibazo. Yego mama, ahubwo ndazinduka mu cyakare njyana abantu, ni byinshi. Uhaye iranguza se? Ndagiye. Ubucuruzi bwawe, umukobwa ugiye aka kanya, njyewe ko ntubucuruza agatagaho nkirirwa nkataha, ko njya mbona nta bakiriya mbona bampa amafaranga angana gutya, ubu wasanga ari abagabo bayamuhaye, wabona yahuye na ba mucutsu. Mana we, ningira amahirwe nkabyuka kuri iki kirago, Mana Mana, urimo kabyara abana, umwana wanjye koko yaba yahuye na ba mucutsu wumve yabijyane koko. Mana untabarire.